Jyewe reka nkubwire iby'uru rugo ubona bisa nkaho uru rugo nzarugusigira nkakureka, kuko nsigaye mbona ari nkaho uru rugo rusa nkaho rwabaye urwawe, sibyo? Ahangaha iyi nzu nayubatse imvune, sibyo? Mvunnye imvune. Uza dushakana, uza wowe winjira mu rwuzuye. Ni nayo mpamvu usanga aha hose ubona irangi ugenda wegamaho, uzana abantu begamaho. Sinjya nkunda ubundi. Reka narabikubwiye wa mugore, sinzi niba utanyumva. Nta bashyitsi nshaka mu rugo, uri kunyumva? Ahubwo ni ukukubwira ukarebera umuntu kikubwira yuko wowe ibintu byose ubikora ubishaka. Ni ukuvuga ukambera umuntu ukagira ngo mbega ngiye kimeze. Ntabwo mvuga mvugira ibyanjye. Ko njyewe njya ndeba kuruha si ukugenda. Ese ko bavanga ifuni bagara inshuti ni akarenge, n'upfa uzihamba. Bazarurire ku mpamvu. Niba nta mushyitsi ushaka mu rugo rwawe, uba urikwije, wumva wikwije. Abashyitsi se, abashyitsi hari uwo wari waza yikoreye igitoki, hari uwari waza nibuze yikoreye ibijumba. Si ukuza bandimbagurira isima, bandimburira isima. Babizana rwose, wabimenye. Nabimenye, nabibwirwa se? Wabona Niki? Urya wamenya aho byavuye. Noneho tuvuge ko ibyo ndya ntamenya aho bivuye, ni wowe uzi aho biva. Nibiva hejuru se? Nibiva hejuru? Ubwoko buragwira. Ahubwo buretse ntuzi, buretse butuje. Hari voka eshatu nari nashyize hariya mu nzu, voka izi eshatu. Umbabarire mu bintu ukora, mu bintu ukora simboremo n'imwe. Mbaho mubera inturi undi se umuntu n'umugabo rwabaza vuba. Yirirwa baza voka. Voka si umutungo wanjye banazanye mu rugo rwanjye? Ntiziba zaguzwe se ahubwo? Umutungo se niba ari umutungo, ubundi se ubwo umutungo uri gushaka kuvuga iki? Ni umutungo wimukanwa, ni umutungo utimukanwa, ni umutungo bwoko ki, cyangwa ni umutungo ngendana? Ikintu cya mbere kigize umuntu, moteri y'umuntu, ni umutima n'ibiryo. Nicyo kintu cya mbere nkubwiye. Niba Oya. Ashe. Sinzonge ahubwo ninanazibura kugira ngo ubyemere neza. Nanazibuze burya wowe ziriya voka eshatu zatuma tunashwana. Ni urwo ruhara kurya. Rwanda haya kurya. Ah, mwiriwe, mwiriwe. Ngaho nyumva. Nibara. Ah, mukomere, mukomere mabuja. Komera, komera boss. Kikirura se cyangwa? Eh, muraho, muraho. Komera boss, muraho, niho turi. Eh, none se ko mufite agafoka murimo murasabura? Shabyihorere, bafite agafoke wese mu mufuka harimo iki? Ko numva uvuga amafoke, we mu mufuka ko gikanura ubu ngubu rero. Kandi ibintu nkubwira ubikorera icyo. Nakubwiye ko urugo rwanjye nta bashyitsi ushaka. Niba muziranye, umubwiye aba agiye, cyangwa njye mbe nigendere mwibi bibiri, mbe nigendeye, mukomeze mugane ubwo ufite ibyo upanga n'abashyitsi. Nta mushyitsi ushaka mu rugo rwanjye. Ariko nkubaze, ni inda mbi yakunaniye? Ninda mbi se? Ubu ndi kurya cyangwa mubona afite ifu? Njye nakubwiye yuko njye ifoke yanjye impamvu nyigendana. Abanyarwanda mufite gahunda y'ubusambo. We nkubwire, y'ubusambo yo kubona muntu abashyitsi. Nk'ubu nawe iyo ugendana ifoke, uraza ngutegereje nyine ngo banzanire ibiryo byanjye, ngutegereje gukaraba ushore mu izo ntuza mw'ayo maguru yawe ngo ni amaboko. Mabuja, ko mperuka ku itorero uvuga ngo ufite umuryango mwiza, ufite urugo rwiza, murifashe nta kibazo. Nawe usanze ari rubi, usanze nta marangi arimo, cyangwa usanze ari imiyenzi, nta gipangu kirimo. Gituma none se wagenda wisebya hanze ukavuga ngo nashatse nabi? Hoya, ugeze hanze baka ibintu byose ari bizima, warangiza ukajya. Ubwo washatse nabi shanga, wowe shaka uzanye ugendana imifuka. Reka mabuja, reka nkubwira. Ah, uyu mugabo wawe ntumurebe gutyo kuba agendana ifoke, sibyo? Hano musanze niwe, ndabyemera. Ariko buriya uzatinya umuntu w'umugabo ugendana agafuka, yaba ari amahaho buriya. Nzakagendana. Nanjye ntandukanye n'umuntu ugendana ifoke. Cyane. Ndumva. Rata wasanga wowe uvuye no guhaha naho. Numva rwose uwo mabuja uvuga Nkaho neza. Sibyo njya nkubwira. Erega. We narakubwiye ngo ibintu by'imiseko ngiye kimize, ngiye ibintu by'imiseko mu rugo rwanjye. Reka nkwereke, si ureba ko agufashe ku rutugu nkaba mbona ubu twenge buraje. Bishatse wowe ushatse kunyereka ko ngewe kimizi nta mbega ndi hasi cyane, ndandagara wundi. Ariko ako ngako nanjye nzakakwishyura. None se ubu ngewe nabura umuntu uza kunsura? Uzanyishyura iki gihe uba wahereye ugomeza? Umuntu umutono, umutono. Nyine reba ibintu none ndi intare se? Uboshye intare yo mu ishyamba cyangwa imbwa iziritse? Ariko ubwo buretse. Urabyutse, nta mwaramutse, uricaye, nkorara, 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 nkorara inzu iki Ntayikorobye, sima, ntayikorobye. iki yamenyaguritse, ibiki n'ibiki n'ibiki. Nk'ubwo nkawe ubundi ujya wumva radiyo, ubundi cyakora uzapfa no kumva zirara Wumva zishya nyine. zo kwa Vestina, byo babigira inzira, kuko wowe. Ndabona mwari musanga, Nta mumaro sibyo? wawe. Kuko ngiye naza kumujomba ifurusheti mu muhogo. Nta Nkomeje kureba ibi ngibi, reka nirinde ibintu by'ifungwafungwa. Wowe ureba ibintu unyeretse ko ufite abandi mahabara yawe yagufata ku rutugu, aho kugira ngo nze kumujomba ifurusheti mu muhogo nguzamure. Reka mbe nigende. Ubwo si ubutumbi koko. Nakora akantu kabi kandi ukakabona. Tugende. Nibakomeze bagufate ku ntugu. Nande. Nta bashyitsi nshaka, niko nkubwiye. Noneho bazaza. Bazaza ariko. Hazaba kurakuza abayo, haza abanjye bangegeraho. Mwese mada, wowe n'uriya mugabo wawe buriya ni ibiki ko mbona mubanye muguruka? Buriya bimeze gute? Eh? Nuko biba bimeze nyine se, wabigenza ute? None se buriya mubana gutera? Ariko nyumvira nawe ngo madamu shaka madamu, ibi nibyo mpamvu n'uyu mugabo ajya ukambwira ngo mva madamu, mva madamu. Ijambo rero madamu njye nararihaza, nta nubwo nkeneye kuryumva mu matwi yanjye. Mva madamu, urabona iyi nzu hano yaramanyutse, urabona iyi sima aha ngaha ntikoze n'aha ntikoze, none nawe uricomye mu ngo none se madamu. Noneho reka nshyire agafuka hasi, noneho rero mfunga agapesi, ubanza umbwire. None se uri umukobwa waryo? Eh? None se Ubwo nyine ubonye ndiwe wese undebye ubona ndi iki? Nyine ngiye kubera mperutse ufite umugabo, ariko nubwo uriya mugabo wawe atabyara, nako agiye kuzabyara, kurumva hari izindi nshingano buriya nawe ateganyije. Rega buriya nubwo ari umugabo wawe ku izina, hari inshingano zo mu nzu atanoza neza. Wabonye atwite se ko agiye kuzabyara? Se wowe nsimbona ufite inda se wowe uzabyara? We si isinda ufite? Nyine ni inda, ariko ngewe simbyara. None se njyewe ahangaha handitseho ko uyu ari umwana? Wenda ushoboye kumbwira ati nubwo mfite umugabo ariko ntago anoza intuza, ariko ibintu byo kuvuga gutyo rwose ntabwo warisa. Akabana ubu namwe yeee, wamenya ari ibiki nk'ise bwo atanoza ara inye ushatse kuvuga iki? Iyo nshinga ni bwoko ki? Sinaje nsanga murimo murabisiganira, wasanga rega nubwo ubona babyimbye kuriya, hari ukuntu ugera mu nzu hariya ugasanga aramanika akaguru, ukajya ubona akaguru kari guhita kagahirima. Ni ukuri. Reka da. Ariko nanjye rwose ntabinoze rwose. Ibiki? Ibiki wanoza? Aha tujya nigendeye, ndabona uriya mugabo agarutse atongera kunsanga hano bigahita binaba bibi. Ariko nyine ako kantu gatekereze, reka uriya mugabo ngenda muzi, twarakoranye. Muzi he? Abantu b'igitsina gore rwose bagendera ku nkanjye rwose, najya sha rwose mabuja rwose urimo. Ko hano ubu mwabaye muti? Ah, nigendere da. Igendere, nta ruka nta mata, byose ni itangiriro. Batazanyicira umutwe. Muhawe we Kimizi, naragenze ndabona buriya rero maze iminsi ubona ngenda nyine, ariko ngewe buriya Kimizi n'ubundi mbere yuko mbikubwira, buriya ibyiza n'ibibi byose ngewe mbifata kimwe kubera kwiyakira nyine. Mfite umugore aha ngaha, ndamubwiye ko ubundi nanze kumusobanurira ko nta bashyitsi b'abagabo bashaka. Nta bashyitsi b'abagabo nshaka mu nzu, ariko buriya abagabo nibo binyirukana nyine, urabona ko mba nkwakiriye, ariko igira hino ko mbona None se ubwo ni ukubera ko mbona ufite umugore, utambamye. niyo mpamvu Ko mbona utabashaka wicaye abagabo? Utambamye wagira utambamye wagira ngo ntabwo ari Kimizi mwegeranye. Njye nta mugabo mba nshaka mu rugo rwanjye. Kubera ko ufite umugore, bivuge ngo nawe umugore wawe ntabwo aba ashaka abakobwa mu rugo rwe? Aya bakobwa, uru rugo se ni urwe? Urugo ni urwa Kimizi, ntabwo ruriya rugo nubwo bavuga ngo turufatanyije, ni ukuvuga ngo ngewe urugo ni urwanjye, n'igihe ugomba kwakira abashyitsi nshaka. Uru rugo yaje nararwubatse, iyi nzu yasanze narayubatse, bityo rero njyewe ngomba kwakira umuntu nshaka, nkakira umuntu nshaka, ariko abagabo bo Ubu se nadusangana ntabwo biri bube inambarara cyangwa ntawe uhari? Nadusangana harahari na cyane. So ntabwo ari bubigire birebire. Abigira birebire, nabigira birebire biragera aho bicika. None iyo ukuriye ikintu ukakigira kirekire kiracika. Arasakuza, asakuza kuri kimeze. Ejo bundi nari ngiye kumujomba ifurusheti. Buriya ifurusheti ngewe iyo ndi kuyigendana nshaka kugira ahantu ngahita njya. Siko nayo ntarebye n'ubu se ntabwo urayifite. Ifurusheti? Ese hano ugiye kurya iki? Ifurusheti, ivoka y'imbwa imanuka ihiye buriya. Ese ushatse kuvuga ko ivoka hano iri bumanuke ikatwituraho? Oya, buriya ziba zinarimo zihiye Ese buriya. iramanuka ihiye? Voka y'imbwa, ariko wowe jya utuza, wowe ntukazajya ugira ikibazo ifurusheti Sange ntabwo uri yanjye. buyinere iyo furusheti na. Uze, noneho wazanye n'urwakanakana. Kubera iki bwo? So mu byo ufite, ibyo ufite wagira ngo noneho wagira ngo urye ingurube. Erega iyo witaweho nyine uba ugomba no kubuhawe ukanasa neza, kubera ko umuntu aba afite umwitayeho. Uriya mugore ejo bundi nari ngiye kumujomba ifurusheti ngiye nari Iyo kuzamuramo. yinjomba. Ego mwami w'ikimeze. Ariko nyimuyo nari ngiye kumujomba Iyo umuntu. yinjomba se. Umugore unkinishiriza umugore ni Iyo umugore ndi kukubwira uhora ankinishiriza umugore, amunkinishiriza umugore, akankinishiriza umugore. Si nguyu umugore wanjye, aho kugira ngo umukinishe, buriya umukinishe, mbega ngiye kinisa unkinishiriza umugore. N'ingoto Utangiye nayikura kunca. Yoroshye uretse ko nta aba bahetsi abyumvisha bahari nabi. byose nakumvisha ko wavuze ko udashaka abashyitsi muri uru rugo. Iki ni igiki? Ni umushyitsi waruze kumbaza umuntu nari ngiye yitwara we ngiye kumukuramo n'intuza ingoto. Wande se? Wande? Nturi reba wa mugore wigeze ashaka kukubwira ngo uba ngo uri ingare, ngo uba wiyambarika gutya, uramwibuka? Niwe nari ngiye gukuramo inkoto, buriya niwe nari ndi kumubwira. Nye yaraje kumbaza. Uzi ko naba ntigeze nkumva gute mpindura zeru, wowe mfite uburyo nakumvishemo. Wa wariya. Abagore banjye. Ariko sibyo njya mubwira, abagore iyo batatse uyu, oya, si ukwiyubakira ngo buriya aba yishimye ngo anyereke yuko Nakubajije ngo iki gashima ubusa, iki ni igiki? Uyu ni Ese umukobwa. abona ndi igiki madamu? Uyu ni umukobwa. Iki ni igiki? Uyu mukobwa yaraje Ubwo ni bwoko ki? Hano waje kuhakora iki? Mbese nta nubwo mwemura no Waje gusaba gusurwa? akazi ko mu rugo, waje ahangaha gusaba akazi ko Wa mugore we, gufura, waje urarebye ubona- amenyera. Ntamenye njye, urabona njye nsa nk'umupagasi. Umugore na bene wanjye. Erega nta n'isoni. Yabubaha. Nimba mudasurwa ibyo ntibibareba. Nsubiza wowe, ndi Wa kukubaza, ndimo mugabo we, niba ndakubaza ibintu wowe. nzanyemo. Waje gusura ngiye Ese cyangwa njye nje gukubitwa Nyine waje n'abagore bo mu gukora ngo iki? z'abandi? Waje gukora iki? Naje kubasura nk'umuturanyi Gusura abandi? Icara ahangaha utuze, ujye wubaha Kicaye umugabo. ku Wa giti. mugore we, uyu mugore uzamushobora? Umugore nzamushobora se afite ibiro Nziranye nawe njyewe. ko ari ku Njye nawe magambo. turaziranye. None kuki ufata? Mbese mubaye mumbwiye umuntu abasuye ni uku nguku mumufata? Wasuye nde nande? Ntabe no kumwakira ni ukuza uvuga ngo iki iki. Nta muntu n'umwe wemerewe kujya muri uru rugo rwanjye. Eh, boss, Kuki utabajije se? Muraho neza? Abaja muraho? Aha. Zibaho. Ibyaha byanjye. Ko zibaho. Wakwicaye muko, icara. None se ahangaha ko nturutse hirya numva? Oya, wijijisha, komeza wicara aho wari. Ahaha, komeza utambuke, utanyicisha. Komeza utambuke di. So waje nasize mu rugo rwanjye ugiye kufatanya n'umugore wanjye n'ubundi ngiye kubajomba ifurusheti. Ego. Ariko ubundi iyi fork uhora ugendana. Ariko iyi furusheti yanjye. Nakubwiye ngo nsubize icyo Ndabona nakubajije. ibiraha Wavuze ko uri gutemera ko rugendwamo, hanyuma iki ni iki wasanye ahangaha? Ikihe? Iki ni iki wasanye? Wowe uyu nguyu ni igiki? Njye nari nje guca Ubonye imanza zirimo muhamagaye se? hano. Utamuhamagara. Muhamagaye kuki se? Umva wa mugabo, Muhamagaye kuki? umva Ubu ntabwo akari bwo mbyutse, igihe wahereye ubundaguza ijoro ryose, ubundaguza ijoro ryose, ubundaguza, ubundaguza, Ngo niho mubyutse, ngo niho mubyutse, aravuze ngo niho Yeee, wari mukibyutse. uzi ngo simpari urahiye rero, ndi mu nzu, nari ndi mu nzu. Ubundi wowe wakigabo singushaka mu rugo rwanjye. Singushaka mu rugo rwanjye. Ubundi mabuja Ngo murabyutse? Ubundi wajya ushishoza, uyu mukobwa arimo reba utu twenda tw'imbere arimo aratuzamura, iyi si imishumi. Ni ishyano nyine umuntu aba yahuye naryo. Ubundi wakonana n'umuntu wafashe ibitenge agashyira mu ntuza, ukanga umwana umeze nk'uyu Bakunda ubusa Ego. Ubundi ujya wumva utekereza umuntu azakwica, umuntu azakorera iki? Kandi wereka Uru rugo mubwire. rwa ntabwo nabifite. Uriya mura- Ukomeze Ibi gukomera. byanyu ndabona ari ibibazo. Hasi wowe. Oya, kanigende. Kicare ku giti kandi reka nkubwire, sha ntureba. Ahubwo Shambira mu rugo wa muginga. Ntukange hano icyari kikuzanye hano rero. Umugore hano kwakoze. Njye nari nje kwikurira umugabo. Ceceka ibiki se? Oya. Ubwo ndi buceceke, n'ubundi turwana paka, ntabwo njye ndi buceceke. Ubwo rero.